Shalom, shalom. Ndabasuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe mwese aho muherereye hose. Data shimwe cyane kuri uyu munsi mwiza aduhaye ngo tuwishimiremo, tunezererwemo, turuhukiremo, twubakirwemo. N'ukuri umunsi urakubera mwiza kuko data ari kumwe nawe. Ari kumwe n'umukiza iminsi yose, ntiyagukijije ngo ahunge, yagumanye nawe iminsi yose. Ufite umwami wegamira, wiringira, nturi wenyine. Nawe kubwibyo urabona ubwiza bw'Imana uyu munsi, kuko uwo muri kumwe akomeye cyane kandi abashije, kandi abikorera muri wowe, abikora nkawe, no hanze yawe akorerayo. Mu izina rya Yesu Kristo, uhumuka amaso, ubona ibyo bintu. Bigutera ibyishimo n'umunezero kubw'iyo nkuru nziza yatujeho. Numaze iminsi dusobanura twiga mu gitabo cy'Abaroma, Pawulo aduhishurira uko Abisirayeli batari bazi gukiranuka kw'Imana bituma bihangira gukiranuka kwabo. Noneho atubwira impamvu ki burya barwanye no kwihangira gukiranuka kwabo. No kubera iki baguye muri uwo mutego wo gushaka kwihangira gukiranuka kwabo? Kuki abantu bagwa muri uko gukiranuka muri uwo mutego? Icyambere ndagira ngo dusome umurongo wa 4 mu gice cya 10 umurongo wa 4 uwumva uburyo Paul atujyana adusobanurira kubera iki abantu baguye muri icyo kiciro cyo gushaka gukiranuka kwabo hanyuma ntibakora gukiranuka kw'Imana. Icyambere okay, reka dusome umurongo wa 4 ngo kuko Kristo ari wa mategeko asohoraho kandi ni uhesha uwizera wese gukiranuka. Icyambere ntabwo bari bazi Kristo Yesu ko ari we wasohoje amategeko yose, kandi ko amaze kuyasohoza muri we abantu bose baheshwa, bahabwa kwiza, bahabwa gukiranuka. Ndasubiramo, ntabwo bari bazi ko amategeko ubwayo yasohojwe n'uwo Kristo Yesu, maze ahesha bamwizera gukiranuka kwe kutari ugukiranuka guturuka kuri ya mategeko. Ndasubiramo, ntabwo bari bazi ko Yesu Kristo ubwe kuza kwe kwatumye amategeko asohozwa, kandi amaze kuyasohoza niwe wahesheje noneho abamwizeye bose gukiranuka kw'Imana. Icyo rero ko batari bakizi, bakomeje gushaka kwikirisha gukiranuka kwabo. Ubwuzi umutego wa mbere n'uyu ni ukutamenya ko amategeko ubwayo yose yasohoye, kubera ko iyo bari kwigisha gukiranuka gushingiye ku mategeko cyangwa gutangwa n'amategeko, imirimo itegetswe n'amategeko, bahera ku mategeko y'Imana, akaba ariyo bakubwira kugerageza kubahiriza kugira ngo usohoze gukiranuka. Noneho ntitumenye ko mukuza kumukiza Mesiya Kristo Yesu yaje niwe wayisohoje ayo mategeko, nta muntu washoboye kuyasohoza, hanyuma we afata gukiranuka kw'Imana aguha abamwizeye nk'impano. Icyo mbega ntibakimenye. Iyo ngingo urayumvishije? Ntibamenye ko
Yesu yabanje asohoza amategeko yose. Numva ngo hari ingorane zuko abantu bakomeje no gutekereza ko amategeko agisaba ibintu byitwa gukiranuka. Ariko twarabibonye mu kitabo cy'Abaroma igice cya 8, dusobanukirwa neza yuko ibyo amategeko atashoboye gukora kubw'intege nke za kamere y'umuntu. Amategeko yahuye n'ikibazo cyitwa intege nke za kamere y'umuntu arayarambura ati reka da. Intege nke za kamere y'umuntu ntabwo nshobora kumufasha kubera ko biri words ni bibi cyane, ntabwo basha mfite kubikora. Biravuga ngo iby'Imana yabisohoje ituma umwana wayo wambaye ishusho y'ububi, ishusho ya kamere y'icyaha, ishusho y'icyaha niyo yambaye. So ibyo amategeko rero atari gusohoza ngo Imana yabisohoje ubwo yatumaga umwana wayo. Sinzi niba uri kubona ko hari ikintu cyitwa ko amategeko atashoboye gusohoza ku bw'iki, yahuye n'igikuta cyitwa intege nke za kamere ya muntu. Noneho ngo Imana ibisohoza ikoresheje Yesu Kristo wafashe ahubwo iyo shusho, watwambaye, wishushanyije natwe ngo akuzeho umubiri we ubwo bubi bwacu. Mbega iby'amategeko atashoboye gukora Yesu Kristo yarabisohoje. Sinzi noneho niba uri kureba icyo ari kutubwira hano ngo kuko Kristo ari we amategeko asohoraho. Muri make amategeko ibyayo, ibyo yasabaga, ibyo yifuzaga byasohojwe n'umwami Yesu. Nicyo gituma muri Matayo igice cya 5:17 benshi bashaka kutwumvisha ko handitse ngo ntiyaje gukuraho amategeko. Noneho hari igihe abagarukiraho cyangwa se bakarenzaho ko yaje kuyakomeza ukumirwa, kandi siko handitse. Ntabwo ariko handitse. Handitse ngo mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe, sinaje kubikuraho, ahubwo naje kubisohoza, to fulfill, gusohoza ikintu, to fulfill it, byitwa kukigeza ku ndunduro, mbega aho cyakagombye kugera ndakihagejeje, amahoro ataye. Naje kubisohoza, ntabwo naje kubikuraho, ntabwo yaje nanone kubikomeza, yaje kuyasohoza. Mu yandi magambo, ibyahanuwe niwe wenyine byavugaga, niwe wari ufite ububasha bwo kubisohoza. Amategeko niwe yavugaga kandi niwe wari ufite ububasha bwo kuyasohoza. Nta muntu wari kuyasohoza, nta n'umuntu wari gusohoza ibyanditswe aho ibyahanuwe, ahubwo Kristo Yesu yahindutse iherezo ry'amategeko n'ibyahanuwe kugira ngo haze itangira rishya. Fungura Bibiliya yawe uraza kubibona mu bice 5:17 Matayo, uraza gusanga yarasohoje amategeko, ntabwo yayakomeje nanone. Uzi iyo baguhaye ubutumwa ukagenda ugasohoza icyo ubutumwa icyo baguhaye, ukagara kuvuga uti I fulfilled the mission, mission nayisohoje, na mbega nakoze icyo nasabwaga gukora. Yesu yakoze icyo agombaga gukora kugira ngo amategeko avuga ati tugukuri ingofero, ngaka kazi twashakaga ariko ntitwashoboye kugakora, icyakora wowe uragashohoje, turanyuzwa. Simba nuko bimeze. Ibindi ni ugushaka guhimbira amategeko kandi amategeko arengana. Umurongo wa 4 mu gitabo cy'Abaroma igice cya 10 niho twasomye avuga ngo kuko Kristo ari we amategeko asohoraho kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka. Kuko Kristo ari w'amategeko asohoraho kandi niwe uhesha uwizera wese gukora iki? Gukirana. So gukiranuka hano ngo kuje guturutse muri Kristo Yesu, kudaturutse mu mategeko, ngo uwizera wese ahabwe uko gukiranuka. So kuki bene data bashatse kwihangira gukiranuka kwabo, bagatuma basuzugura gukiranuka kw'Imana ko arakitse? Ngo nuko batazi ko icyambere amategeko yose yasohojwe na Kristo Yesu. Mbibutsa ko yari umushorera, niko tubwirwa mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya 3, bakatubwira yuko yari umushorera wagomba kutugeza kuri Kristo. Kubw'ibyo yakoze umurimo wayo, ariko atugeje kuri Kristo, umurimo wayo urahagarara, hakurikira none umurimo wa Kristo uzagumaho iteka ryose. Kuko Mesiya Kristo Yesu yitwa Alpha na Omega, wahozeho, uriho kandi uzaza. Nta kindi kirimo aho, ni Yesu wenyine utagize ikindi umwongeraho. Ega ibyo uri kubyumva neza.
Ni nayo mpamvu byabagoye bo batekereje ko bakwiye kugerageza kwiyangira gukiranuka kwabo. Ibyo yise kwiyangira gukiranuka kwabo ni ukugerageza gukizwa n'amategeko, gukora imirimo itegetswe n'amategeko, aho kurambura amaboko bakizera bakakira ugukiranuka gushya kwabahawe guturuka muri Kristo Yesu. Aryo twabonye mu gitabo cy'Abaroma ngo arukundi gukiranuka gushya kwa Yesu, aribyo maze igihe nsobanura ngo ahari udasigara mu mwijima, uve mu mwijima w'icuraburindi. Ko niho burimo dufite ngo bahumure amaso. Niko Pawulo yabwiye, ubahumure amaso. Nicyo cyonyine ukeneye, ntugomoka amaso. Kubera iki? Ubwo bivuga ngo bafite ikibazo cy'ubuhumyi. Nicyo kibazo cyonyine. Iyo bahumuye amaso bashobora kubona ibya ibisanzwe bihari. Iyo umuntu ahumutse amaso abona ibihari atabonaga. Nicyo ukeneye, kuko Kristo ari w'amategeko asohoraho, kandi ni uhesha kwizera wese uwizera wese gukiranuka. So gukiranuka tubiheshwa no kwizera, tubiheshwa na Kristo Yesu. Kubera iki? Kuko amategeko yasohojwe. Niba uri kumva hari gushaka kuvuga ngo nta gukiranuka kw'amategeko kukibaho kuriho mu gihe Mesiya yaje, ko yabisohoje, yagusohoje, yakunyuze, yakugeze, yaguhaye icyo kwari gukeneye, hanyuma none asigaye wenyine uhagaze uheshe umwizera wese gukiranuka. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ngicyo rero ingingo ya mbere niyo iki, ntibamenye ko ntibasobanukiwe, bagumye mu bujiji, ntibamenye ko amategeko yasohojwe. Hari n'igihe babikora rwose bumva bafite ishyaka, kandi bumva mbega intention atari mbi, umutima wo gituma bari kubikora si mubi, ariko ikibazo ni uko inzira bari gucamo atari yo. Ibyo byose rero bihindutse ikibazo. Iyo ufite intego yo kujya ahantu ariko ugaca inzira itari yo, ntabwo mu by'ukuri uzagerayo. So nubwo ufite umutima mwiza wo kujyayo, ariko inzira uciye si yo. Aba rero nabo ngo kuko Kristo ari w'amategeko asohoraho, nabyo bari bazi. Ngo kandi ni uwuhesha wizera wese gukiranuka, nabyo bari bazi. Uwo mutego icyo kibazo n'uyu munsi kiracyahari. Benshi nibazi ko amategeko yasohoje, icya kabiri nibazi ko gukiranuka noneho ari ugutanga, nabyo bazi. Icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane kigushije benshi muri iki gihe, muri uwo mutego w'Abisirayeli baguyemo. Pawulo arasengarira avuga, ndabasengera ngo mukizwe, mumenye ibi. Icya mbere, mwiziritse ku mategeko cyane, mwibagirwa ko Yesu yasohoje, noneho munanirwa kwakira gukiranuka atanga, mukomeza gushaka kwa gukiranuka amategeko yavugaga. Icyo kintu uracyumvishije? Ntabwo bazi ko ayo mategeko yasohojwe, ntabwo bazi ibyabaye, ntibazi uko byagenze, ntibazi impamvu amategeko yatanzwe, ntibazi impamvu Yesu yaje. Bafata Yesu n'amategeko byose bagakubitira mu gafuka kamwe, ntabwo bumva itandukanirizo ry'ibi byose. Ese kuki amategeko yatanzwe? Ese kuki Yesu yaje kandi amategeko yaratanzwe? Niyo mpamvu nasomye ku murongo wa igice cya gatanu, murongo wa 17, hari uwibeshye none akavuga ngo urumva ngo igituma Yesu yaje ni ukugira ngo adushoboze kuyakorekeza cyangwa kuyakora. Oya, ntabwo yayakomeje. Oya, ntiyayakuyeho. Yego, ntiyaje kuyakuraho. Yego, yaje kuyasohoza. Uzi kuyakuraho bivuze ngo yari kuza akavuga ngo urumva ngo uyu munsi amategeko ntacyo akivuze, nagende. Imana yaribeshye, si byo Yesu yakoze. Kandi ntabwo yaje kuyakomeza avuga ngo ushyire uyu munsi wa none aya mategeko nyashimangiye kurushaho, akomere kurushaho, si byo yavuze. Handitse ngo yarayasohoje, ni yandi magambo. Icyo amategeko yifuza, ubwo Yesu icyo akoze, ahaye agaciro amategeko, nko kuvuga ngo amategeko intego zayo zari zihari kandi hari impamvu. Mwe kuyapfobya, mwe kuyashakira nanone icyo adashaka, ndayasohoje. Iryo jambo ni ijambo ryiza cyane, rikuraho izo mpande zombi, rikuyeho utekereza ko yakomeje, nanone rikuyeho kuyasuzugura ko ntacyo yari amaze. Ahubwo ayo mategeko ubwayo yari afite umurimo wayo: kwerekana ikibazo, kugaragaza ikibazo, kwerekana ikibazo, kugaragaza ikibazo umuntu yari afite, atatewe nayo ayo mategeko, ahubwo yatewe na Adamu wa mbere. Sinzi naba ubyumvise. So Yesu aje akora umurimo wuzuye, asubiza aya mategeko icyo yari akeneye, arangije atanga gukiranuka kudaturuka muri aya mategeko, ahubwo guturutse muri we. Uyu ni umukiza Yesu Kristo nikubwira. Yes, ndagusengeye ngo uhumuke amaso, sobanukirwa neza, aguka, menya kandi uruhuke, ubohoke impande zose, mbega agakiza kakugereho mu buryo bw'igikorwa. Ndasoza mwibutsa yuko ushobora kubona izi nyigisho nanone kuri urwo rubuga rwa Church of Life Rwanda.
ushobora kwandikamo Church of Life Rwanda uzajya ubona izo nyigisho nyinshi zitandukanye zishobora kugufasha gukura no kwaguka mu byo kumenya ubutumwa bwiza neza kandi nkwibutsa gukwirakwiza ubwo butumwa bwiza nawe gira undi ubisangiza ndagira nkwibutsa ubutumwa bwiza bugomba kuganza hose ubigezemo uruhare ikindi nkwibutsa ni ugusubscribe kugira ngo iteka ryose ko tubishyiraho buri munsi bijye bikugeraho ako kanya bitagoranye nuba ubikoze uzabukoze umurimo ukomeye cyane mu izina rya Yesu Shalom Shalom.